mana duha iterano ry'umugoroba kugira ngo twishimire imbere y'amaso kandi tunezerwe imbere y'amaso yawe ni wowe uteranyiriza abantu kugira ngo bumve ijambo ryawe nta kindi kintu cyatumye uzana abantu bose hangaha ni ukugira ngo bumve ijambo ryawe mana yemera muri kano kanya amaraso avuye ku musaraba yeze buri muntu wese yeze kino kirere atunganye mu izina rya Yesu Kristo ijambo ryawe reka rimanuke rikore imirimo n'ibitangaza urwaye nakire uboshye nabohoke uremerewe naturwe imitwaro wambaye ubusa niyambikwe kubera ko ijambo ryawe ari amazi kandi akaba umutsima umara inyota umara inzara ndetse akaba amazi amara inyota ngaho izina ryawe rihabwa icyubahiro ku bwa buri muntu wese uranga muri uyu mugoroba kandi ushyirwe hejuru kuko ijambo ryawe ritsinze buri mbaraga yose iri ahangaha yarwanyaga buri muntu ni mu izina rya Yesu amen bantu b'umugisha mu izina rya Yesu amazina yanjye nitwa Nshuti Emmanuel nje nturutse Remera mu itorero Karuvari ndi umuvugabutumwa bwiza haleluya nshobora gukora ibintu byinshi bitandukanye ariko numva ikintu navukiye ari ukuvuga ubutumwa Yesa tugire neza. Haleluya. Amen. Nacuruza. Nakubaka. Haleluya. Amen. Cyane wenda kandi nabyo nize. Ariko ikintu numva navukiye by'umwihariko numva naravukiye kuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Amen. Bibiliya iravuga ngo ugira amahirwe amenye impano ye. Yesa himbazwe. Haleluya. Amen. Kumenya umuhamagaro wawe. Yego. Nashakiye mu yindi mihamagaro yose rero iri muri iyi si nsanga umuhamagaro wanjye ari ukuvuga ubutumwa bwiza haleluya muri ubwo butumwa hashobora gukorekamo ibitangaza haleluya cyangwa se hakorwamo ibitangaza indwara zigakira abadayimoni bakava mu bantu abanyabyaha bakizera Yesu haleluya ariko abibumbiye mu kintu kimwe cyitwa ubutumwa bwiza Haleluya. Nta n'ikindi kimpagaritse ahangaha ni ukuvuga ubutumwa Imana ihimbazwe. Haleluya. Niba tuvuga ubutumwa bwiza, cyangwa tuvuga ngo rero n'ubutumwa bubi. Sibyo? Haleluya. Ee, hari abantu bagira ubutumwa bubi. Ubutumwa bwabiracitse, ubutumwa bw'ibibazo. Yesa ahimbazwe. Gihe kinini ugasanga ari ubutumwa bubi. Rero ubutumwa tuvuga butandukanye n'ubundi butumwa kuko bwitwa ubutumwa bwiza Imana itugire neza uyu mugoroba turaganira ku mbaraga z'ubuhanuzi isa tugire neza nicyo kintu numva Imana yashyize ku mutima wanjye mu mitima y'abavuga butumwa abarimo ibyigisho byinshi haleluya rimwe na rimwe no kubona ikintu ubwira abantu biragora iyo amaze guha mesaje yo kuri kuvuga ubutumwa usanga uri mu rwego no guhitirwamo ikintu uraza kuvuga Yesu ahimbazwe uyu mugoroba Imana yampaye ijambo haleluya rivuga ku mbaraga z'ubuhanuzi Yesu tugire neza hari igihe abantu baza amateraniro abantu bakuzura umwuka wera barangiza bagahanura abantu bakagira ngo ni ibintu bisanzwe Isa tugire neza. Haleluya. Habaho imbaraga z'amasengesho. Izo zikora imirimo, izo zikora ibitangazo. Haleluya. Hari n'igihe birega gusenga, bakavuga ngo senga uniyirize ubusa. Yego. Biba ni ibintu bibiri. Hariho gusenga, hakaba no kwiyiriza ubusa. Yego. Haleluya. Habaho imbaraga z'ubuhamya. Tugire neza amateka yawe ashobora kugufata akagusubizamo imbaraga ubuhamya bwawe bushobora gutuma wikomeza kuma haleluya ubuhamya hari ahantu ushobora gutambutsa utatambutswa n'ikindi kintu uretse ubuhamya haleluya Dawidi igihe yari agiye kwica Goliyati ntabwo yakoresheje imbaraga z'ubuhanuzi ahubwo yakoresheje imbaraga z'ubuhamya Haleluya. Yabwiye Sawuli ngo iyo
Imana hazi intare nkayica kazi ndumu nkayica nubi Imana ibimbaraga z'ikinare ikaba imbaraga z'ikidubu nakabuza uyu mufilisitiya utarakebwe Imana iraza kumungabiza ndaza kumwica ndeza tugire neza icyo gihe zari imbaraga z'ubuhamya haleluya uyu munsi rero turavuga ku mbaraga z'ubuhanuzi mu gihe gito yaduhawe cyo kuvuga ijambo ry'Imana Imana tugire neza. Reka dusome muri Ezekieli. Ezekieli 37. Haleluya. Kandi nitumara kuvuga kuri izi mbaraga, turaza gusenga twuzure umwuka wera, hanyuma duhanuye. Imana tugire neza. Ezekieli 37, turasoma duhere ku murongo waho wa mbere. Hanyuma turaza gusoma no muri Zaburi 29 hanyuma dusohoke tuganira amagambo y'Imana biravuze ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho ansora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa anzengurukanaho aho yakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufwa yabasha gusubira akabaho ndamusubiza nti mwami ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwire uti yemwe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka uku ni k'Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo dore ngiye kubashyiraho umwuka ngo mubeho ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu mbashyiraho umwuka ubone kubaho mumenye yuko ndi Uwiteka nuko mpanura uko nategetswe ngihanura habaho guhinda mbona isi itigita amagufwa araterana igufwa risanga irindi gufwa ryaryo nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho maze inyama ziyameraho byoroswa n'uruhu ariko umwuka yari ariko nta mwuka wari ubirimo reka wenda turekere aho ngaho aya ni amagambo abakristo benshi usanga bazi haleluya mugaragu w'imana Ezekieli imana iramuhamagaye haleluya kandi muhamagaye nk'uko nawe yaguhamagaye yesu ahimbazwe amaze kwizera imana arasenga haleluya igihe kigeze umwuka w'ubuhanuzi umuza yesu atugire neza nk'uko umaze kumugeraho haleluya atangira guhanura yesu atugire neza nta kindi buri imana ikora ni umwuka w'ubuhanuzi igushyiraho haleluya ubu aka kanya nayo gushyizeho watangira gahanura Ezekieli nk'uko umaze kumuzaho ubuhanuzi atangira kujya hanura haleluya rimwe na rimwe nawe bikamuyobera nk'uko n'abandi bahanuzi bose bibayobera Imana tugire neza haleluya kuko ijwi ry'Imana rivuga ibitandukanye n'ibyo abantu bavuga haleluya ndetse rihishura ibitandukanye n'ibyo abantu bahishurirwa haleluya igihe ahantu hatari ubuzima haleluya Imana yo igihe areba ikahabona ubuzima yesu ahimbazwe igihe ahantu hatari ibyiringiro Imana yo igihe areba ikahabona ibyiringiro yesu atugire neza haleluya igihe kinini uzasanga ibintu isi iha amahirwe ndetse n'abantu baha amahirwe atari byo Imana iha amahirwe haleluya wenda ku babyeyi babyaye uzasanga umwana babyaye haleluya ukabona avukanye ubwenge wenda butandukanye n'ubwa bagenzi be nujya gusenga uzasanga ibintu bikomeye atari we muntu Imana irimo kubivugaho Imana itugire neza haleluya kubera iki kuko Imana itareba nk'uko abantu bareba ibintu bigaragara
kitagaraga esa tugire neza haleluya amen turi mu gihe gikomeye kuko abantu benshi barimo baragenda babagwa n'ibintu bigaraga esa tugire neza niyo mpamvu ubona abantu bashyizemo ibyishimo kandi buzi umubabaro kubera iki biyambuye umwuka wo kuyoborwa n'ibitagaragara basigara bagenda bayoborwa n'iki n'ibigaragara imana itugire neza haleluya Haleluya. Iyo tujye mu mwuka turimo dusengima. Haleluya. Ikirere cy'ubuhanuzi kigafunguka. Imana itugire neza. Dutangira kureba iby'abantu batareba. Haleluya. Ndetse no kuvuga iby'abantu batatekerezaga uko twavuga. Kubera iki? Haleluya. N'imbaraga z'Imana n'izwi ry'Imana ryamanutse kuvugana n'abantu bayo. Haleluya. Ezekiyeli igihe yari arimo gusenga Imana umwuka w'Imana ngo araza aramufata ngo aramusohora haleluya amara kumusohora ngo amujyana mu cyumba ngamujyana ngo mucyanya cyangwa se ngamujyana mu kibaya haleluya ageze mu kibaya ngo asanga harimo ikintu kitwa amagufwa atatanye kandi yumagashe yesa tugire neza niba hari umuntu wari ugize iyerekwa rikomeye n'uyu mugabo witwa Ezekiyeli haleluya amen haleluya amen tekereza na uri murasenga uri imbere y'Imana haleluya amen umwuka w'Imana kujeho utangiye kwereka uri mu rusengero Haleluya. Abantu wabonaga bambaye ne ugatangira kubona na magufwa yum. Bamwe zungu muhanuzi aturuka mu iteraniro atumubonye hene. Kandi hano turiwe nta n'icyokezo kiri hafa. Gisa tugire neza. Ndatumubonye imbwa. Kandi hano turi wenda yasahimbazwe nta n'iziri hafa. Ni ukubera iki? Ni umwuka w'ubuhanuzi Imana tugire neza uyu mwuka rero uyu mugore Imana imfashe nashaka kuvuga ku mbaraga za haleluya amen hari umugabo umwe wari inshuti yanjye cyane ariko kandi yari n'umukire yari afite miliyoni 300 kuri konti imodoka eshanu afite amazani muri mu mujyi wa Kigali hari umucuruzi igihe kimwe araza afungura iduka yacuruzaga amapiyesi de rechange piyesi de rechange z'imodoka yasahimbazwe ibyuma nyine basimbuza mu modoka haleluya kinguye iduka rye mu gitondo umuhanuzi araza arambwira ngo Imana yambwiye ngo ibintu byose ufite bigiye kugenda usigare utunzwe na Bibiliya aramwitegereza aramubwira amazi ufite bigiye kugenda Imana avuga ku mbaraga z'ubuhanuzi haleluya aragenda abaza ko ntaburewe hagati uriya muntu uri ibintu avuze byashoboka cyaca usinze ko ntaburewe taruzi imbaraga z'ubuhanuzi n'uko Imana ivuga arabwira ngo bose ntabwo byashoboka yesa tugire neza ndashima Imana yuko uyu munsi wa none atuzwe na Bibiliya haleluya Nashimira Imana yuko uyu munsi atunzwe na Bibiliya kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihe kandi tugire neza Marayika w'Imana abaza Ezekiyeli ngo mwana w'umuntu urabona ariya magufa atinda yareba urabona ukuntu uyu mwana yatinda bireba yasahimbazwe haleluya ese byashoboka yuko ariya magufa yakongera guterana akabaho
ufite ni uwo guhanura. Wowe ugiye kugira gute? Ugiye guhanura. Imana itugire neza. Haleluya. Buriya umuhanuzi ubajije ngo Imana izabikora ite? Nawe yakubwira ko atazi ukuntu Imana izabikora. Imana itugire neza. Umurimo w'abahanuzi ni uguhanura. Umurimo w'Imana ni ugusohoza ibyo abahanuzi bagize gute? Bahanuye. Ezekiel yuzura umwuka wera atangira guhanura. Haleluya. Ngo atangira guhanura ndagiye kubona habayeho guhinda. Imana itugire neza. Uyu mugoroba ni habayeho guhinda ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Mu mibereho yawe ni habayeho guhinda. Mu mubiri wawe ni habayeho guhinda. Imana itugire neza. Haleluya.
Yine mi ne?
imana itugira byinshi turimo dusoza ka dusoma muri zaburi ya 29 Hallelujah. Muri imyaka 16 Hallelujah. Rwabaye urugendo
ushakizwe mane imbazwe haleluya ushakizwe igimana munda mbarufite mubanda wabyaye mu kazi ka buri munsi kabe mari kufite iki ijwe haleluya amen uba muri ako kazi ari kufite ijwe haleluya amen haleluya amen ndakwifuriza kugendana n'ijwe haleluya haleluya ijwe ry'Imana ryaravuze amagufa yatatanye arongera subirana ndagira ubwire ngo sinduka kwasenyutaho haleluya ariko ijwe ry'Imana rifite imbaraga zo kukubaka ukongera ukubakika amen haleluya amen haleluya amen ntabwo nzi byawe byanyazwe ariko yabwira ngo ijwe ry'Imana rifite imbaraga zo kugarura ibirenze ibyo ngibyo haleluya haleluya ntiwari ufite n'ibya Yobu Yobu byaragiye ariko ijwi ryaravuze birongera biragaruka haleluya ntabwo nzi ubutayu urimo ariko ntiyavuze ngo ijwi ry'Uwiteka rinyeganyaza iki ubutayu haleluya shaka ijwi ry'Imana niryo rizabukuvanamo imana itugirire neza imana iduhe umugisha ntabwo ukadusenga